abakora bose siko bakora kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro harimo nabikora ku giti cyabo bigatuma abapasiteri barinda gushogoshora n'abavuga butumwa n'abahanuzi barenda gukora utuntu tw'uduhimbano kugira ngo mwebwe abera mubazanira amafaranga nk'aho Imana itihagije iyo si rero n'imikorere yayo zinjiye mu nzu y'Imana bihinjira bishaka iki kugira ngo bizane ibisa nko kurabagirana ibyo twaboneraga mu byaha byinjira mu nzu y'Imana none haba ari mu nzu y'Imana birwaneho ariko Satani arabizi ko byabaye umutego wa benshi arabizi ko abera bake aribo bazagira imbaraga zo gukomeza gutegereza ngo Yesu agutuma ibintu bizaguca umugongo arashaka ko mukorana wararuhuwe arashaka ko mukorana yarakwiyeretse nibwo uzagira imbaraga zidakama hari ibintu byo kuryoshya twaryoshyamo tukababwira biryoheye amatwi ariko niba atari byo yagennye muri icyo gihe tuzavuga ibyo ashaka muri ubu bwami n'ugukora ubushake bwe ariko isi ifite ibintu ibereka birabagirana ikabereka igasa nkibanomfesheje ikabereka amafaranga ikabereka abagabo beza n'abagore beza ikabereka ibizubahiro hanyuma ikabibereka ariko ntibibahe ikabibereka kugira ngo babishukurire babikurikirane amen ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 9 umurongo wa 4 aravuga ngo nkwiriye Yuni Yesu wabivugaga kino cyanditswe turaza kongera tugitindemo harehare nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri kumanywa haleluya nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri kumanywa mugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora haleluya nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri kumanywa mugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora umwaka wo kurushaho gukora haleluya abenshi n'umwaka wo gukora cyangwa wo gutangira gukora kuko aribwo bagiye gutangira hanyuma bake basanzwe bakora haleluya bagiye kurushaho abasanzwe bakora ni igihe cyo kurushaho ni igihe cyo kwiruka ni igihe cyo kuvuduka haleluya ni igihe cyo kuguruka mu gukorera Imana muri university z'Imana hari abandi bari gufata ibyemezo uyu munsi byo gukizwa hari abandi bafata ibyemezo byo kuva mu kurangara no gutangira gukorera Imana barahari kandi benshi hari abandi tumaze iminsi tugerageza gukora haleluya nibihe byo kurushaho nibihe byo kongera speed nibihe byo kongera umuvuduko nibihe byo kurekera gusigana nibihe byo kugira kurekera kuvuga ngo simbishoboye ngo ntago mbizi reka mabwire ko ubuntu bw'Imana ari bwo budusoboza buri kintu cyose Naga Imana ikeneye amadiplome yawe n'ubumenyi bwawe n'amashuri yawe naga Imana ikeneye ikindi kintu uretse ubuntu yampaye ubwo burahagije haleluya iki gusaba no kwabyemera ukaba muri iryo tsinda ririmo rigambira ngo ndumva nifuza kurushaho gukorera Imana Imana yacu tugire neza urahirwa rero niba witeguye abiteguye basanganywe ibintu muri bo mw'imbere bibira ukuntu cyamagano akabara abahungu n'abakobwa babifite ibintu bibira z'inyota y'Imana nyinshi bumva yiyongera bakumva barashaka ibindi bakumva barashaka ibirenze aho bagejeje haleluya Imana ishimwe ko bahari hari ibintu bibira muri bo bumva bashaka kurushaho gukorera Imana kurushaho kuyikunda kurushaho kuyitunganira kurushaho kuyubaha kurushaho gusenga bakumva ibintu birabira ntibaramenye ibyari byo ariko birabira haleluya umwuka wera azacomekana n'ibyo bintu yashyize muri wowe bibira ukoreshwe n'Imana ibyo ubutwari haleluya urahirwa rero niba witeguye niba hari ibyo bintu birimo bibira muri wowe niba hari ibintu biri butangire hamwe n'ijambo na by'Imana bishimirwe haleluya aba bantu rero bifuza kurushaho gukora umve ibintu biri mu mitima yabo amen bari muri ndasiganwa ngo ibyiza byose namenye mbashe kubikora muri university z'Imana barimo barasiganwa ngo ibyiza byose bamenye bikenewe gukorwa mu bwami bw'Imana babikore haleluya barenze urwego rwo kuvuga ngo nifuza gukora icyiza ngo ikibi kikantanga imbere hari umuntu unyumvise barimo aho hantu barimo barahatambuka ibyiza bamenye haleluya ibyiza bazi ko bikenewe mu bwami bw'Imana barimo barifuza kubikora nicyo cyifuzo cy'umutima wabo Imana ishimwe Haleluya barasohoka muri uru rwego rwo kuvuga ngo nifuza gukora ibyiza ngo ibibikananga imbere ngo nifuza gukora ibi ngo ntibikundi hari ubuntu buri budusobaze gukora bya bindi byiza tuzi ko bikwiriye mu bwami bw'Imana reka tumuhe icyubahiro haleluya uduha imbaraga akwiriye icyubahiro uduha ubwo buntu akwiriye icyubahiro haleluya barimo barasiganwa kugira ngo ibintu byose byatuma Kristo yamamara
Bego kuntu ngiye gushira isoni muri uyu mwaka. Haleluya. Gushira isoni zidatukana ariko isoni zo gukorera Yesu. Muzi ariko kuntu isoni zijya zitubuza gukorera Yesu ngo bazavuga iki, ngo bazagira ngo narashyanutse, ngo bazagira ngo narigirishije, bashaka bazagire ngo cyangwa bagire ngo, ariko ikintu cyose cyatuma Yesu yamamara. Haleluya, nimuze tukijemo n'imbaraga zacu, n'impano zacu, n'umwanya wacu, n'ubutunzi bwacu n'amafaranga yacu. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya, uwo dukesha byose, kuki tumukorera dutinya ngo baravuga iki? Iyo ugiye gukunda umwana wawe n'umugabo wawe n'umugore wawe, ntabwo uvuga ngo baravuga iki, ubikora wese. Iyo ugiye guha umuntu ukunda ikintu, ugerageza gushaka ikintu cyiza kiryoshye, ubona cyanezeza umutima we. Kuki uyu nguyu waduhaye ubugingo, harya twabanza kuvuga ngo baravuga iki? Ngo bazavuga ngo rongo arashyanuka, ngo bazavuga ngo abagore ni wa pasiteri, bashaka bazabivuge. Haleluya, ikintu cyose cyatuma izina ry'Imana rishyirwa hejuru, ikintu cyose cyatuma Yesu yamamara, nimuze tukinjiremo. Ni umugabo mwiza udahemuka watanze ubugingo bwe ku bwacu, kuki twamukorera twireserva dutinya umuco wa Kinyarwanda? Oh, haleluya, turasiganwa kugira ngo ibyiza byose twamenye ko bikenewe muri ubu bwami tubikore bikiri ku manywa, kugira ngo Yesu wacu yamamare. Ibimuhesha icyubahiro byose tubijyemo, ibituma ubwami bwe bwuzura isi byose tubijyemo, kandi hari ubuntu bwo kudushoboza. Haleluya, ikindi si ugukora gusa, mwumva aka kantu, si ugukora gusa kuko abasa n'abakora bose muri ubu bwami siko bamukorera. Harimo abasa nk'abamukorera ariko bikorera ku giti cyabo. Ubundi kwikorera ku giti cyacu umuntu ari muri business ntacyo bitwaye, leta ziranabidukangurira meze kuba rwiyemezamirimo kwikorera ku giti cyabo. Ariko muri ubu bwami abakora bose siko bakora kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro, harimo n'abikora ku giti cyabo, barimo barwana no kubaka amazina yabo. Ibyo ntacyo bitwaye. Pawulo yaravuze ngo mu kinyoma no mu kuri Kristo arabwirizwa. Haleluya, reba ibikureba ubishyiraho umutima, ubishyiraho imbaraga, izina ry'Imana ryamamare, Kristo yamamazwe. Haleluya, hanyuma we ntibibe kumukorera gusa, ahubwo bibe gukora ubushake bwe. Muri iyi business ntago ari urutanse wikorera ku giti cye, ku giti cyanjye ni muri business yo kwa Papa Jacobo, ariko muri ubu bwami ni ubushake bwe. Ibyo ashaka nibyo dushyira imbere, ibyo akunda nubwo byaba twebwe bidakunditse mu marangamutima yacu, nibyo dushyira imbere. Hari ibintu byo kuryoshya twaryoshyamo tukababwira biryoheye amatwi, ariko niba atari byo yagennye muri icyo gihe tuzavuga ibyo ashaka. Muri ubu bwami ni ugukora ubushake bwe gusa. Haleluya, cyama abahungu be n'abakobwa be bakabisobanukirwa, tukamenya neza ko atari ibintu byo kwikorera ku giti cyacu, tukamenya ko nta kintu duhimba, nta kintu twadukana, nta kintu tuzana. Uko yahaye Mose ishusho y'ihema bagomba kubaka, Imana ikongera ikamubwira ngo nsutse umwuka wanjye kuri ba Besaleli bazagufasha, na n'uyu munsi Imana iracyatanga ishusho ry'umurimo wayo. Uciye bugufi ukavuga ngo Mana ko wampaye kuririmba, urifuza indirimbo zimeze gute, urazishaka zimeze gute, urazishaka ryari, yazi gusukamo. Haleluya, nitumbwira ngo Mana ko wangize umubwiriza butumwa bwiza, ko wangize umwigisha w'ijambo ry'Imana, urifuza ko nigisha iki? Urutase sinarinzi ko nshobora kubwiriza umwaka ugashira, ariko yo kabyara umwaka buri cyumweru buri wa kangahe, duca bugufi imbere ye duhinda umushyitsi. Ariko mubaza ngo cya gishushanyo cy'ibi bintu wamamagariye kuri, mumbwira ngo ni umwaka wo kurushaho gukora. Abakora ubushake bwawe bagiye gukora iki? Ibigendanye n'impano wampaye tubigendemo gute? Kuwangiza umwinginzi n'usenga urifuza ko nsenga nerekeje hehe? Kuwangiza ukora isuku mu nzu yawe? Kuwangize washyizemo umutima w'impuhwe no gutanga? Kuwangizemo gufasha? Tubikore gute? Tubyerekeze hehe? Tubigenze gute? Azakongorera akubwira ibyawe by'umwihariko. Habaho gukorera Imana kwa rusange, hakabaho n'ibintu by'umwihariko. Haleluya, nta kintu cyiza nko gukora ibintu uzi neza ko ari byo Imana igushaka. Bibamo imbaraga zidakama, bibamo uburyohe budashira, bibamo umunezero utaza aho nuva. Abakora bose ntibakurikiza igishushanyo, ariko reka we nanjye tuzabe mu bakurikiza igishushanyo, mu batinda ku birenge by'abamubaza ngo urifuza ko tubigenza gute?
kwampaye imana kwampaye ubwenge kwampaye ubushobozi kwanshyizemo iki kintu urifuza ko tugikora gute azakongorera azaguha amahishurirwa amashya kandi ibyo azaguha bizaza biryoheye isi bizaza birimo uburyohe bizaza birimo n'umuti wo gukiza amahanga mpamvu tuvuga ibintu bidafite uwo bikirije nuko tuba twabyihimbiye haleluya si ugukora gusa nshuti z'imana ni mu mwaka wo kurushaho gukora ariko si ugukora gusa yesu yaravuze muri yohana 6:38 ngo kuko ntavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye ahubwo nazanywe no gukora ibyo wantumye ashaka cyamukanye mbashuti y'imana ni mu mwaka wo kurushaho gukora ariko si ugukora ibyo twishakiye ijwi ry'imana rihora rireremba amahishurirwa y'imana ahora areremba imana ishaka umuntu wapfukama gato akava ngo mana ubushake bwawe ku buzima bwanjye n'ubuye imana ihora ishaka mwene abo bantu kuko turi mu gihe abantu badashaka ubushake bw'imana abantu bakubita umubare bakareba icyasa neza n'icyavamo neza n'icyo abantu bashima akaba ari cyo bakora iryo shuri rero ryifuza guhishurira abantu rirareremba ribuza abaryitayeho ariko we nanjye nidupfukama muri uyu mwaka dutangiye ukabwira imana mpishurira ubushake bwawe sinshaka kubikora uko nishakiye sinshaka kubyihimbira sinazanywe no gukora ibyo nishakiye sinahawe ubugingo buhoraho kugira ngo nkore ibyo nishakiye sinahawe impano yo kubwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo mbwirize ibyo nishakiye ntabwo data yaguhaye ubugingo buhoraho ngo akubabarire bya byaha byinshi ngo ukomeze kubaho uko wishakiye n'umushaka azakuvugisha azakwishurira azakongerera imbaraga utangare haleluya sinavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye kuko ntavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye ahubwo nazanywe no gukora ibyo wantumye ashaka ntitwongerewe imyaka yo kubaho ngo tube twongewe n'uyu nguyu mushyashya kugira ngo dukore ibyo twishakiye byaba ari igihombo mu bwami bw'imana haleluya mu b'imana yagiriye neza bagakomeza kubaho wowe nanjye tukongererwa imyaka yo kubaho byaba ari igihombo mu bwami bw'imana muri uyu mwaka wo kurushaho gukora tubereye ibihombo ubwami bw'imana ntabwo twongewe imyaka yo kubaho ngo twibereho uko twishakiye imana yakongeye imyaka yo kubaho umeze nka cya giti cyangwa umeze nka cya giti nyiracyo yaje gushakaho imbuto agasanga imbuto ntizihagije bakavuga reka tugiteme cye gukomeza kunyunyuriza ubutaka ubusa hanyuma ariko hakongera akazi irindi jwi rivuga ngo hoya reka twongere tugihingire tukivomerere tushyiremo indi fumbire turebe ko hari aho umwaka utahagiye nk'iki twazagaruka tugasanga hariho imbuto wowe nanjye twagize umugisha wo kuba mu bakomeza kubaho muri uyu mwaka reka data nagaruka gushaka imbuto azasanga twareze nyinshi muri uyu mwaka azasanga twaragize umumaro mu gihe cyacu haleluya hari urungano rwanjye rwinshi rutagejeje kuri iyi myaka na mama wambyaye ntiyayigejejeho ubu twebwe twahawe iyi myaka nawe wahawe iyo ngiyo tuyongerwe gupfa ubusa hari inshuti zacu hari abakiranutsi batashye muri uriya mwaka wowe nanjye twongeye iminsi yo kubaho reka ye kuba imyaka yo gupfa ubusa haleluya imana ikugeze ahantu aho ubushake bwayo buhinduka papasi yawe hano ku isi yonyine aho ubushake bw'imana abari bwo ba impamvu yawe yo kubaho hano ku isi yohani 4:34 yohani 4:34 ngo yesu arababwira ati ibyo kurya byanjye ni ugukora ibyo wantumye ashaka no kurangiza umurimo we baraje bavuye gushaka ibyo kurya yesu arimo aganira na wa mugore bibaza ko hari undi muntu wamuzaniye ibyo kurya kuko batari bazi ko ubushake bwa data
bumwuzuye wese. Isengesho ryanjye muri iki gicuku nuko ubushake bwa data bwakuzura wese. Kugeza igihe impamvu zawe zo kubaho ku isi zihinduka icyo data ashaka. Byose bikakuzura. Reka nkubwire ko hari igihe twitiranye by'Imana ukavuga uti nintangira kubaho ubushake bwe nzatangira kuba mu bintu bishaririye bimeze nk'umuravumba azambuza kuryoherwa ubuzima. Ahubwo nibwo buzatangira kuryoha. Haleluya. Yesu arababwira ati ibyo kurya byanjye no gukora ibyo wantumye ashaka no kurangiza umurimo we. Haleluya. Gukora ibyo wantumye ashaka no kurangiza umurimo we. Niyo myaka sigaje, niyo myaka usigaje, nicyo wongerewe iminsi yo kubaho. Niyo mpamvu na 2023 wayigezemo. Ese birakubuza kwiga? Ese birakubuza gukora? Ese birakubuza gutangira iterambere? Ese birakubuza kubyara no kurongora no kurongorwa? Nta na kimwe kibujijwe, ariko ibyo byose umuntu yabibamo yuzuza ubushake bw'Imana muri byo. Iyo atari ibyo uburiho nk'uko n'abandi bantu bose batamumenye bariho, nabo barabyara, nabo bajya bacuruza bakunguka, nabo bajya bongererwa amazu nyuma y'ayandi, nabo bajya bagira igenamigambi kandi bakarigeraho. Imana ibikumvishe. Haleluya. Imbaraga zo gukora tuzazikura muri revo yacu yo kumatana na Yesu. Munyemerere mwumve aya magambo. Amen. Twavuze ngo ni umwaka wo kurushaho gukora, ariko imbaraga zacu zo gukorera Imana zizangana na revo yacu yo kumatana n'Imana. Ushaka kuvuga ariko n'ubundi nibyo ngibyo usanzwe utubwira. Yego, nibyo nsanzwe mbabwira, ni nabyo ndimo kubasubiriramo, ni nabyo nzakomeza kubasubiriramo. Haleluya. Imbaraga zo gukora, zo kurushaho gukora, tuzazikura muri revo cyangwa muri nivo cyangwa mu gipimo cyo komatana na Yesu kwacu. Kuko Yesu yarabyivugiye ngo ntacyo tubasha gukora tutamufite. Kuko turi amashami gusa. Turi amashami gusa. Hacyo tubasha gukora tutamufite. Yohana 15:5. Ninje muzabivu. Ninje giti. Yaba mu Rwanda ari kuvuga ngo ninje avoka cyangwa ninje mucundwe cyangwa ninje igiti tubana nacyo. Ngo ninje muzabivu namwe muri amashami. Uguma muri nje nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Revo yawe yo gukorera Imana ibivuye mu ijuru atari ibihimbano izangana n'uburyo wo matana na Yesu. Ntacyo ubasha gukora utamufite. Ibindi bikorwa byose iyo ntomatanye na Yesu ni ibintu by'ibihimbano, ni ibintu nihimbira kugira ngo mbagumane, ni ibintu binihimbira kugira ngo mutancika, ni ibintu nihimbira biri aho ngaho. Ariko revo yacu yo komatana nawe ni nayo revo yacu yo gukora ibivuye mu ijuru, ibya cya gishushanyo cy'ukuri yatweretse. Muranyumva shiti z'Imana, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Imisengere yawe, uburyo witangira Imana, uburyo kwizera kwawe kutazakama, uburyo utazabunza umutima, uburyo utazashoberwa muri uru rugendo bizangana n'uburyo wumatanye nawe, uburyo uzera imbuto kandi nyinshi, uburyo uzagira ubuzima buryoshye mu gakiza bizangana n'uburyo wumatanye nawe. Mana yacu tugire neza. Haleluya. Mana ishimwe ko byahawe bose kubyakira n'ukwawe. Iyi shami ridafatanye neza n'igiti nta kindi rikora uretse gutangira kuma. Mujya mubona nk'amashami y'igiti batemye ariko ataguye burundu. Ishami ry'igiti bakaba byaritemye ariko akaba ari agace gasigaye gafatishe ku giti gatoya. Iryo shami ritangira kugenda ryuma buhoro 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 kugeza igihe ubwaryo rizigwishiriza hasi. Uzirinde ubusabane bwawe n'Imana, uzaburwaneho kuruta ibindi bintu byose. Muranyumva shiti z'Imana. Isi izahorana ibintu bisa, izahorana ibyo kukurushya, izahorana ibyo kukurangaza, izahorana ibikuriza, izahorana ibigushimisha, izahorana ibigusetsa, izahorana ibintu bitandukanye, ariko uzarinda umubano wawe n'Imana. Nibwo ishami ryawe rizakomeza gutoha, rikamera nka cya giti cyo muri Zaburi ya mbere ngo cyatewe hafi y'amazi, kizahora cyeza imbuto kuva mu kwa mbere kugeza mu kwezi kwa 12. Reka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Nasanze bishoboka ko umuntu yakwera imbuto kuva mu kwa mbere kugeza mu kundi kwa mbere, biterwa n'aho ubuzima bwe bushoreye. Imana yacu tugiriye neza, ariko agashami iyo gacitse nta kindi gikurikira uretse kuma. Karuma byanze bikunze, gatangira kugenda kanyunyuka kanyunyuka
twebwe tukabona kacitse ariko kaba kamaze iminsi kanyunyuka. Imana izakurinda ibihe by'umwoma. Ubuntu bw'Imana dufite muri uyu mwaka buzagushorere bukurinda ibihe by'umwoma. Ntuzagira ukwezi kw'imfabusa, ntuzagira icyumweru kigupfira ubusa mu mwuka, ntuzagira icyumweru utagaburira umwuka wawe, ntuzagira amasaha y'imfabusa. Imana itugirire neza. Imikorere y'isi irimo irazana kubihirwa muri uyu murimo w'Imana. Muranyumva nshuti z'Imana, harimo haraza kubihirwa gutuma umurimo w'Imana usa nkaho utubanye umunyagisuzuguriro. Duhagaze mu gihe cyenda kumera nk'icyo Maraki yahanuriyemo. Haleluya. Imikorere y'isi irimo iratuzanira ibibengerana byinshi n'ibirabagirana byinshi, bikwereka ko gukorera Imana bisuzuguritse. Imikorere y'isi irimo iratwinjirana mu nzu y'Imana kugira ngo twemere iyo mikorere y'isi yinjire mu nzu y'Imana, kugira ngo duse nk'abaryohewe igihe cyo kuryoherwa kitari cyagera. Duse nk'abambaye kurabagirana igihe cyo kurabagiranishwa kitari cyagera. Mu nyumva z'Imana, haleluya, mu nyumva mukurikire mwirangara. Isi ifite ibiryohereye kandi birabagirana byinshi. Imbira byinjiza mu nzu y'Imana kugira ngo abera babisingire igihe cyabo cyo kubisingira kitaragera, bimere nko kwicira inzira z'ubusamwe zo kwirwanaho ngo usingire ibintu bitabonekeye mu nzira nziza, kuko ushaka kurabagirana nk'uko isi yabyise. Kuko gukorera Imana mu kuri birimo birasa nk'ibisuzuguritse nk'uko igihe Maraki yahanuriyemo. Cyama akagira umuntu unyumva. Haleluya. Mu buhanuzi bwa Maraki haravuga igice cya mbere, muzahasome hose ariko ndasome mirongo imwe n'imwe. Maraki 1:6-8 haravuga ngo umwana yubaha se n'umugaragu akubaha shebuja. None niba ndi so mwanyubashye mute? Cyangwa se niba ndi shobuja igitinyiro cyanjye kirihe? Mwabatambye mwe basuzugura izina ryanjye, niko Uwiteka Nyiringabo abaza. Nyamara murabaza muti izina ryawe twarisuzuguye dute? Niko mwatuye ibyo kurya bihumanye ku gicaniro cyanjye, maze mukabaza muti twaguhumanishije iki? Mwavuze yuko ameza y'Uwiteka ari amanyagisuzuguriro. Kandi iyo mutambye impumyi, murongo wa 8, mugira ngo ntacyo bitwaye. Niyo mutambye icumbagira nirwaye nabwo ngo ntacyo bitwaye. Mbese bene iyo wayitura shobuja aho yagushima cyangwa yakwemera kukwakira? Niko Uwiteka Nyiringabo abaza. Simbuse nkajya kuri 13 mbere yuko nsobanura ngo kandi mujya muvuga muti uyu murimo uraruhanya ndetse murawinuba. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga, kandi muzana icyo munyaze ku maboko n'igicumbagira n'ikirwaye, ayo niyo maturo muntura. Mbese ibyo muzana bene ibyo nabya akira? Niko Uwiteka abaza. Ariko havumwe uriganya ufite isekurume mu mukumbi we akayihiga, yajya guhigura Uwiteka akamuhigurira ifite inenge, kuko ndi umwami ukomeye, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, kandi izina ryanjye ni irinyagitinyiro mu banyamahanga. Mu nyumva z'Imana, haleluya. Isi ifite ibintu byinshi birabagirana, irimo inomfesha. Kunomfesha ni umuntu kunomfesha ikintu ariko ntakiguhe. Irimo yereka abana b'Imana bakijijwe by'ukuri mu nyumvashi z'Imana, haleluya, bahindukira Imana by'ukuri. Ariko isi ifite ibintu ibereka birabagirana, ikabereka igasa nk'ibanomfesheje, ikabereka amafaranga, ikabereka abagabo beza n'abagore beza, ikabereka ibizubahiro, hanyuma ikabibereka ariko ntibibahe, ikabibereka kugira ngo babisukurire babikurikirane. Iyo si rero n'imikorere yayo zinjiye mu nzu y'Imana, bihinjira bishaka iki? Kugira ngo bizane ibisa nko kurabagirana. Ibyo twaboneraga mu byaha byinjiye mu nzu y'Imana, noneho abari mu nzu y'Imana birwaneho, baca inzira z'ubusame kugira ngo babitunge hatari hagera. Bituma umurimo w'Imana witwa umunyagisuzuguriro. Bimeze bite? Nk'aho gukorera Imana ukiranuka udashobora kubikiriramo, bigatuma abapasiteri barinda gushogoshora n'abavugabutumwa n'abahanuzi barenda gukora utuntu tw'uduhimbano kugira ngo mwebwe abera mubazanira amafaranga, nk'aho Imana itihagije ngo idutungishe. Oh, iki gihe Maraki yahanuriragamo ngo
ameza y'Imana bayayise ayemanya gisuzuguriro muri macya cyaraziraga gutambira Imana ikintu gifite inenge ngo ariko monara higira Imana umuhigo yangiza igihe cyo guhigura cyagera nayigura rya tungo ridafite inenge akazana icyo atatinyuka guha shebuja bibira z'icyongereza imwe yavuze ngo ngo icyo tatinyuka guha gavana wanyu umuyobozi wanyu ngo icyo tatinyuka guha umuyobozi ngo uragiha Imana umva uko bimeze mu bakorera Imana muri iki gihe cyanyu mashuti z'Imana imirimo myiza n'ubwenge bwose tushobora kubikoresha kwa ba gavana dushobora kubikoresha mwisi dushobora kubikoresha aho twungukira amafaranga ariko byagera mu nzu y'Imana tukazana ibikiriritse n'ibidafite umumaro kuko dutekereza ko Imana idafite imbaraga zo kudutungisha Imana ngo ntigira imishahara Imana ntigira amafaranga Imana ntiyatungisha umuntu atavangavanze n'amanyanga Imana ntifite imbaraga zo gukiza umuntu ngo ameza y'Imana yabaye amanya gisuzugurira iki giye cyamara kintu cyo gitorero yihagaze bera nshuti z'Imana ndabinginze mwebwe abakijijwe Imana ni nyagitinyira Imana ifite ibiri mu isi byose biri mu kiganza cyayo yafunguye umugisha ntago wabona ukwiza fite byiringiro ko arabahungu n'abakobwa bazabyumva fite byiringiro ko arabahungu n'abakobwa bazomatana n'Imana kugeza igihe Imana byabindi birabagirana abandi babonera mu byaha kugeza igihe Imana izabisukira ku buzima bwawe fite byiringiro ko Imana izatanga ubuntu bwo gutegerereza mu buryo bukwiriye haleluya ibyabatubaha Imana bakunomfeshesha ni Imana yabibahaye Imana ivubira imvura kuba binabiza ariko Satani arabizi ko byabaye umutego wa benshi kuko iyo natinze kubibonera aho Imana itangira arabizi ko abera bake aribo bazagira imbaraga zo gukomeza gutegereza kuko biragora gutegereza mu buryo bukwiri biragora gutegereza Imana nta manyanga biravuna urarira urababara urasuzugurwa ariko reka mbabwire nyuma y'iminsi na nyuma y'igihe cyagenwe Imana igitabara abantu ntako Imana ihera ariko muri iyo minsi yo gupimwa no gusuzumwa no gushyira ku minzani hasigara mbarwa cyangwa gategereza cyangwa kagira imbaraga zo kwihanga Mani tugirira ubuntu. Haleluya. Iri joro kandi ndifuza kukubwira ubuntu budasanzwe. Imana isuka kubitaye kubyayo. Imana isuka ubuntu budasanzwe. Kuko abantu bitaye kubyimana, uko twegera igihe cyanyuma bazagenda barushaho kuba bakeye. Abasenga bose siko bitaye kubyimana. Harimo abari mu kwirwanaho. Ariko batitaye kubwami bw'Imana. Muri buke inyigisho twigeze kwiga ubukwe budashamaje, ubukwe budafite abantu babuhangayikiye harimo abantu bazibuka ubukwe budafite abantu babuhindira murabizi imiryango ifite ubukwe ubunini bw'umuryango n'ubutunzi bw'umuryango buragaragara iyo hari ibirori birimo bitegurwa muranyumva shiti z'Imana abakoze amakwe muri mwebwe ifite imiryango ikomeye nibwo bigaragara kuko abantu barahaguruka bagahagurukira umwana wabo bagahagurukira babo ubukwe bw'umwana w'intama rero ntibufite abantu babushamadukiye ariko reka mbabwire mwebwe turi kumwe Haleluya. Reka mbabwire shuti z'Imana. Hari ubuntu budasanzwe Imana isuka ku bantu bitaye kubyaha. Hari umugisha udasanzwe, hari uburinzi budasanzwe, hari ubutabazi budasanzwe, hari amaronka adasanzwe akomoka mu ijuru. Imana isuka ku buzima bw'abitaye kubyayo. Icyamu kabyitaho, ugakura amaso ku bitagira umumaro. Icyamu bwami bw'Imana bukaba priority mu mutima wawe. Ngo urebe ko Imana itazakugirira izatuma ibikona izacinziraho zitari izavusha amazi mu rutare izazana ubuzima mu butayu izacinzira ahantu tarota ko zacika Imana itugirire neza iri joro ubigumane mu mutima wawe ko hari ubuntu budasanzwe Imana izasukira abitaye kubyayo abafite inyota yo kurushaho gukora abafite inyota yo kurushaho kunezeza Imana abafite inyota yo gusiganwa kugira ngo izina rya Kristo ryamamare hari ubuntu budasanzwe buzaba ku buzima bwawe hari amaronko ari divine akomoka ku Mana akomoka mu ijuru Imana izasuka ku buzima bwawe haleluya yaba mwari mu nkundi tukita ku buzima
Alleluia. Uyu murimo w'Imana turahutangirira. Uyu murimo twifuza gukora turushijeho. Yohana 6:29. Turushaho gukora ariko dukora iki? Utangirira hangaha. Udatangirira hangaha. Ibaro guherekeza abandi. Yohana 6:29. Ngo arabasubiza ati: Yesu ndamukunda. Bari bamubajije iby'imirimo y'Imana ngo ayikore bamwizere ibindi nk'ibyo. Ngo arabasubiza ati: umurimo w'Imana nguyu, nuko mwizera uwo yatumye. Tugiye kurushaho gukora, ariko kurushaho gukora si ikindi, no kurushaho kwizera umwana w'Imana. Uko tuzarushaho kumwizera, imbaraga zo gukora zizagenda zigwirira mu ngingo zacu. Uko turushaho kumusobanukirwa, uko turushaho kumwizera, imbaraga zo gukora zigizagenda zigwirira muri twebwe. Nawe uyoberwa uko byagenze, uvuga uti ni njyewe usigaye ubasha ibi ngibi. Imbaraga zo kumwizera niwo muvuduko tuzagenderamo. Haleluya. Uyu murimo wo kumwizera ujye utembesha imigezi muri twebwe. Ahari umwuma, ahatari imbaraga zo gusenga, hakamanuka imigezi igatemba mu buzima bwacu. Haleluya. Arabasubiza ati: umurimo w'Imana nguyu, nuko mwizera uwo yatumye. Arakomeza muri Yohana 7:38, ngo nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru, ariwo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara avuga cyane ati: umuntu nagira inyota azahondi anywe, unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ibyanditswe bivuga. Haleluya. Uko tuzagwiza kumwizera, tuzarekeraho gutungwa n'udutonyanga, imigezi yo kubaho kw'Imana ngo izatemba iva mu nda yacu. Haleluya. Ngo ibyo bivuza byerekeza ku mwuka wera waba mwizera bendaga guhabwa. Ujya wibaza imbaraga z'abizeraho ziva? Ujya wibaza igishoboza abandi? Ujya wibaza icyashoboje ba Paulo? Ujya wibaza icyashoboje ba Stefano? Ujya wibaza igisoboza abizera bo muri iyi myaka? Dore ni ibi ngibi. Haleluya. Uko turushaho kumwizera, yaravuze ngo umuntu nanyizera, umuntu kwanza azagira inyota. Turaye hano kubera inyota. Umuntu nagira inyota azigira imbere, azahondi, hanyuma nzamuha kumazi, hanyuma imigezi izadudubiza iva mu nda ye. Imigezi n'imbaraga zidakama, n'imbaraga z'umwuka wera zitabura, n'ubushobozi bw'Imana budashira mu muntu. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Uru rugendo si imbaraga zacu, uru rugendo si ugushobora kwacu, uru rugendo si ingamba zacu, uru rugendo n'ibyo Imana ikorera mu muntu wanjye wamwe imbere, imigezi igatemba ubudakama. Haleluya. Mana yacu tugire neza. Reka dusubire ku cyanditswe cyacu. Yohana 9, turahera ku murongo wa mbere. Nyemereye tugendane. Imana niyo kwizerwa. Ibintu guhamagarira si inshobera amahanga, ibintu guhamagarira si ibyananiranye. Ntabwo iguhamagarira umuruho, iraguhamagara kugutura. Ntabwo iguhamagarira kukurushya, iraguhamagara kukuruhura. Ntabwo iguhamagara ngo itware udufaranga twawe, iraguhamagara ngo utwo dufaranga twawe tugire umugisha udakama. Ntabwo iguhamagara kuko yabuze abanyabwenge, iraguhamagara ngo ubwenge bwawe bugerekeho umugisha wayo. Oh, haleluya. Twagiye mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana 9 kuva ku murongo wa mbere, kugira ngo wumve iriya nkuru cyangwa uriya murongo wacu, inkomoko yawo, hanyuma biguhindukira ubuzima. Ngo akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi. Abigishwa baramubaza bati: mwigisha, ninde wakoze icyaha, n'uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi? Ngo abigishwa baramubaza bati: mwigisha, ninde wakoze icyaha, n'uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi? Haleluya. Kuki bamubajije gutya? Nuko natwe ari uko tumeze. Iteka ikibi dushaka wo tukegekaho, siko bimeze? Natwe bijya bidushyikira tukibaza ngo ariko Mana nagukoreye iki, nagutwaye iki? Haleluya. Abigishwa baramubaza bati: mwigisha, ninde wakoze icyaha, n'uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi? Icyaha yari kubera gikoze ryari kandi yaravutse ari impumyi? Iteka ikibi dushaka uwo tukegekaho. Natwe iteka kenshi cyangwa kenshi biradushyikira, ukabaza Imana ngo ariko Mana nakoze iki?
niki gituma ubuzima bwanjye bumera gutya, umuryango w'iwacu wakoze iki. Reka nkubwire uyu mugoroba turangize ikibazo tugishyiraho n'akadomo. Iteka ntibiva ku cyo twakoze, ahubwo nuko isi yahuye n'akaga k'icyaha. Muranyumva shiti z'Imana? Ntibiva ku cyo wakoze cyangwa utakoze, ntibiva ku by'ababyeyi wawe bakoze. Iteka suko bigenda, kandi iyo twagezweho n'ingaruka z'ibyo twakoze, umva bari muri Kristo Yesu ko bigenda. Dusaba Imana imbabazi tugakomeza urugendo. Haleluya. Tukakira imbabazi tugahindukira tugakomeza urugendo. Mana yacu ishimwe. Haleluya. Ariko reka tugaruke kuri iki. Iteka ntibiva ku cyo twakoze. Umva igisubizo cya Yesu. Yesu arabasubiza ati, uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo no kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Yesu arabasubiza ati, nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo no kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Haleluya. Bibiliya y'Icyongereza nasomye yitwa NIV iravuga ngo no kugira ngo imirimo be displayed. Displayed ni nko kwexpose. Muranyumva cyo z'Imana? Exposition murayizi, murikagurisha cyangwa gurishwa, murikagurisha. Haleluya. Igisubizo cya Yesu kiri mwa aya magambo, nta cyaha uyu nguyu yakoze, nta cyaha ababyeyi bakoze, n'ukugira ngo imirimo y'Imana imurikwe iciye mu buhumyi bwe. Icyari ikibazo, icyari ingorane, n'exposition y'Imana yo kwexpose imirimo yayo. Haleluya. Icyamukanyumva ngo ubuhumyi bwe, Bibiliya yayindi tujya tusoma yitwa ijambo ry'Imana, ngo ubuhumyi bwe bwatewe no kugira ngo ibikorwa by'Imana bigaragarizwe muri we. Reka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ubuhumyi bwari bumutinzeho, yari avutse asanga ni impumyi, nkuko tujya tugira ibintu tutahisemo, ibintu tutahisemo we, ibintu tutahisemo, twasanze mu miryango y'iwacu cyangwa twisanzeho, ibintu tutagizemo uruhare, ibintu tutakunze tugihinguka imbere yabyo. Ariko umva igisubizo cya Yesu. Haleluya. Suko yavumwe, suko umuryango wavumwe, suko umuryango ufite ikibazo, ahubwo no kugira ngo imirimo y'Imana igaragarizwe muri iki kintu cyasaga nk'ikibazo. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Imana yacu tugire neza. Ndagira ngo ufate ibyo bintu byose, byose wakabayeho amazina nk'ubu buhumyi. Tekereza iyo Yesu ataza guca kuri uyu mugabo, tekereza iyo Yesu ataza guhura n'uyu muntu, tekereza uko bari bukomeze kuvuga. Ariko Imana ishimwe ko Yesu yahaciye. Haleluya. Kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Imana ishimwe ko hari ibintu byatinze gutungana iwanjye, Imana ishimwe ko hari ibintu byatinze gutungana iwawe, kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri wowe, kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro, kugira ngo abananiwe nibumve izo nkuru bazavuge ngo yatabaye kanaka, nanjye nzantabara. Haleluya. Imana ishimwe ko yahisemo kuduhindura stand. Muri exposition haba utuntu bita stand. Stand ya Surufo, stand ya MTN, stand sinzi. Akazu kaba kagenewemo kumurika ibikorwa runaka. Imana ishimwe ko we nanjye yatugize stand yayo yo kumurikiramo imirimo yayo. Katumuhe icyubahiro. Haleluya. Ibyakererewe ntago yibeshye. Ni stand yo kwexpose imirimo y'Imana. Imana yaragutoranyije, irantoranya kugira ngo itwexpose imirimo yayo. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Haleluya. Yesu ramaze kubabwira ibyo ngibyo, arongera avuga ngo nkwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, ngo bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Mu yandi magambo, umurimo w'Imana ukoreka ryari? Ibikorwa by'Imana bikoreka ryari? Ahari imirimo y'umwijima, ahatagaragara icyubahiro cy'Imana, niho umurimo w'Imana ubutangiye. Yesu amaze kubabwira iby'iyi mpumyi, amaze kubabwira ko yarahumye, biratinda, bimara imyaka, bimara icyo gihe cyose kugira ngo umurimo none w'Imana ugaragare, ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Niyo mpamvu muri uyu mwaka wo kurushaho gukora, nta kindi tuzaba dukora nibihesha Imana icyubahiro. Haleluya. Uko wamamaza Yesu, niko imirimo y'umwijima izahunga mu muryango wawe, niko imirimo y'umwijima izahunga muri generasiyo yawe, niko imirimo y'umwijima izahunga mu miryango y'iwacu, niko amateka amwe azagenda avugururwa hakandikwa ibindi bintu bishyashya. Haleluya. Ni nkaho Yesu yakavuze tubikira kakirabonetse. Rero nkwiriye gukora imirimo y'uwantu myakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Nkiri mu isi ndi umucyo w'isi, nyongewe imyaka yo kubaho. Tucyongerewe 2023, ubuzima bwacu bugomba kumurika, kandi kimurika ntikiva hanze, kiva muri bwa buhumyi bwadutinzeho. Imana yacu ishimwe.
Hallelujah. Amaze kuvuga atyo akira amacandwe hasi ayatobesha kondo akamusiga ku maso. Oh hallelujah. Iyi mirimo tugomba kwihutana muri uyu mwaka ni imirimo twebwe ubwacu kwishyira Yesu, twebwe ubwacu gukonekta Yesu n'abandi bantu. Dukwiriye kumusanga umunsi ku munsi no kumusangisha abandi. Iyi mirimo irihutirwa. Niyo mpamvu kubwira abantu bya Yesu byihutirwa nshuti z'Imana. Kuko uyu mugabo yapfadahuye na Yesu ntabwo imirimo y'Imana yari kugaragarira muri we. Tekereza, gerageza kwimagina nubwo atari byo byanditse. Gerageza gutekereza gatoya y'umugabo aza gupfa adahuye na Yesu. Uko bari kubyita. Bari kuvanga uriya muryango ngo waravumwe. Siko bimeze. Dore babyaye umwana w'impumyi kandi bajya mu isinagogi. Muri uko bari mu isinagogi turaza kubibona kuko bari bafite n'ubwoba ko bari bubace. Nibavuga ku mwana Yesu yamuhumuye. Bari kuvuga ngo muri amuryango ntibajya bahirwa yo Yesu atahagera uri amuryango ntibajya bahirwa uri amuryango uravumye. Bari kuvuga ngo sekuruza yasize avuze ko iwabo hagomba kujya havuka impumyi buri munsi. Murumva ibintu bari kuvuga cyangwa bari bamaze imyaka bavuga yo Yesu atahagera, ariko Yesu ahageze. Hallelujah. Ibyari umuvumo, ibyari byo basekuruza bavuze, ibyari ibiki n'ibiki, ibyari ukubohwa, Yesu ahageze aravuga ngo ni igihe cyo kugaragara kw'imirimo y'Imana. Ni igihe cyo kugaragazwa kwa stand, kakazu ka exposition, imirimo y'Imana ikagaragara mu byari umuvumo. Reka tumuhe icyubahiro. Hallelujah. Niyo mpamvu kuvuga Yesu byihutirwa. Niyo mpamvu gusanga Yesu byihutirwa kugira ngo ibyari umuvumo bihinduke kugaragazwa kw'imirimo y'Imana. Hallelujah. Yesu yarageze yarafite imvugo itandukanye n'iy'abaturanyi bari bamaze igihe bavuga. Baravumwe, bagira ibyago, ntibahirwa. Reba uriya muntu w'impumyi kandi basenga kandi bari mu isinagogi. Ibintu bitandukanye byavugaga mu baturanyi, ariko Yesu ahageze azana indi mvugo. Hallelujah. Ngo no kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Tumeze nk'ameza, ya meza yo muri exposition. Aho imirimo y'Imana yiyomeka. Hallelujah. Umurimo w'Imana uyu munsi ukiyomeka hano. Bashaka kuvuga ko Yesu ajya atabara bikiyomeka hano. Bashaka kuvuga ko Yesu ajya agaburira abantu bikiyomeka ku buzima bwe. Bavuga ko Yesu ajya atabara ku munota wa nyuma bikiyomeka. Bavuga ko Yesu ajya kura ku cyavu bikiyomeka. Bavuga ko Yesu ajya yubakira abantu bikiyomeka. Bavuga ko Yesu ajya hanagura amarira bikiyomeka. Bavuga ko Yesu ajya azana ibyiringiro byo kubaho bikiyomeka ku buzima bwawe. Kuri ya meza yo muri exposition. Reka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri twe. Numba ntafite ubwoba bw'ibitinzi. Dufatanye gushira ubwoba bw'ibitinzi. Stand ziracyategurwa. Imurika bikorwa by'Imana biracyategurwa. Kugira ngo Imana yerekane imirimo yayo muri twe. Ibyari isoni n'ikimwaro bihindurwa amazina byitwa imirimo y'Imana. Si wowe wakoze icyaha, si ababyeyi bakoze icyaha, nta hantu bihuriye no kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Haleluya. Aha niho aya magambo ashyirwa mu bikorwa. Abaroma 8:28. Ngo kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza, aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Iyo ibintu twabizaniye Yesu, ibyari ubuhumyi bihinduka inkuru nziza. Hari abantu bafite ibintu byo gushyira Yesu. Iyo Yesu ataza gutambuka muri izi nzira ngo ahure n'uyu musore wavutse ari impumyi, byari kuguma ari ibibazo. Ariko Yesu ahageze, byose n'ubuhumyi bihita bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza. Uzabona uburyo iriya mpumyi yahamagawe mu bakomeye, igahamagarwa mu bafarisayo, igahamagarwa ahantu ngo yongere ibisubiremo. Byose bihita bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Nimureke tubishyire Yesu. Hari umunsi byaturizaga bizafatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Haleluya. Aya magambo Yosefu yari yayamenye mu itangiriro 5:20. Abwira abavandimwe be ngo ku bwanyu mwari mushatse kungirira nabi, ariko Imana yo yashakaga kubizanisha ibyiza kugira ngo isohoze ibi biriho none, ikiza abantu benshi urupfu. Haleluya. Satani yashatse kubitugirisha nabi n'abakozi be, ariko Imana byose yarabyegeranyije ibizanisha ibyiza kugira ngo isohoze imigambi yayo irimo gusohozwa muri none kandi ikiza abantu benshi urupfu. Haleluya. Hari ibintu byinshi Imana yegeranyije ku buzima bwanjye bituma nitaba umuhamagaro kugira ngo Imana ibikoreshe mbe nkubwira ubutumwa bwiza. Haleluya. Ku murongo wa 7 ngo aramubwira ati genda wiyuhagire
mu kidendezi cy'Isirowamu. Hasobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda ariyuhagira agaruka aho umunsi. Murabizi Yesu yasize akondo ku maso. Yashyizemo amacandwe atoba akondo arangije aramusiga agenda agihumye ngo aramubwira ngo genda wiyuhagire mu kidendezi cy'Isirowamu. Hallelujah. Gisobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda ariyuhagira agaruka aho umunsi. Mu mwaka wo kurushaho gukora ubuhumyi bwawe, ubumuga bwawe, ubumuga bwanje, isoni zanje, ikimwaro cyawe, yabiza niwe Yesu, nibyo biduhindukiramo imbaraga z'ubutumwa bwiza, nibyo biduhindukiramo amavuta, nibyo biduhindukiramo amashimwe adakama. Haleluya. Y'ubuhumyi bwacu, isoni zacu, ikimwaro cyacu byahujwe na Yesu, bibizara ubuhamya, bikabyara imbaraga, bikabyara amavuta ku murimo w'Imana runaka dukora. Amen. Ndagira ngo munyumve hano hantu. Ubuhumyi nibwo mumujyanye Silowamu. Silowamu mumvise ko hasobanuye yaratumwe cyangwa watumwe. Hallelujah. Muziko iki kidendezi cyari kimaze imyaka myinshi. Cyubatswe n'umwami Hezekiya kera kera. Kandi cyari gifite zina mu bami ba kabiri ibice bitanu. Cyari gifite rino zina nyine Silowamu. Ndagira ngo mwumve Imana ihuza ibintu. Sumu muri mo muranyumva. Muracyari nago murasinzira. Abasinzire mwinyeganyeze. Haleluya. Iki kidendezi Silowamu cyari gisanzwe gihari. Cyacukuwe kera kuko yaracukura kugira ngo bagire amazi nibagotwa n'abanzi babo batazongera kubura amazi kuko amazi yari ikibazo mu mujyi wabo wa Yerusalemu. Acukura iyo nzira y'amazi ndende igera mu mujyi hagati bagahorana amazi. Ni iki kidendazi kigiye cya Yesu. Iri zina Silowamu ngo niko hari hasanzwe hitwa mu busobanuro bwa Bibiliya niko bavuga. Umva rero Imana ihuza ibihe. Ubuhumyi bwacu, ikimwaro cyacu, isoni zawe wanga. Na hano muracyahari. Haleluya. Nibyo biduhindura abatumwa. Nibyo bitugeza Silowamu. Haleluya. Iyaza kuba atari impumyi, ntago yari buje Silowamu. Isoni ze n'ikimwaro, ibyamaze imyaka bimutera kuba umuntu usabiriza. Haleluya. Nibyo bivamo message ye. Nibyo bivamo ubutumwa n'ubuhamya agendana cyangwa arisha niba ariko navuga. Haleluya. Ibimwaro byacu n'isoni zacu iyo tubizaniye Yesu, nibyo biduhindura abatumwe, nibyo bibizara imihamagaro, nibyo bitugeza Silowamu. Iyo adahuma ntiyari kujya Silowamu. Reka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Ahinduka uwatumwe, umuntu ufite ubutumwa bwo kubwira abandi. Ibimwaro byawe n'isoni zawe, nibyo udakunda byawe n'ibyiwanyu, bizanire Yesu ijuru. Haleluya. Fata kanya umwaze ibihe, umwaze Satani, umwaze abiringira ibigirwamana, ubabwira uti byari kunyica iyo Yesu atabizamo. None kuva yarahageze ntibikinyishe. Haleluya. Uyu mugabo yaragiye gupfana ubuhumyi no gusabiriza nkuko byari kukwicyo Yesu atabizamo. Bukeye igitondo kimwe cyangwa umugoroba umwe, ntago biri yaduhaye amasaha ahura na Yesu. Haleluya. Ntabwo wahuye na Yesu ngo akurushye, aguha umurimo wo kukurushya, agutume ugendane umuruho. Ubu si yatandurana ariko afite imbaraga zo kubavugira ijoro ryose. Reka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Yatandura se nari kuba mfite ishyaka n'umwete muhorana ryo kukubwira. Ntabwo Yesu agutuma ibintu bizaguca umugongo. Arashaka ko mukorana wararuhuwe, arashaka ko mukorana yarakwiyeretse, nibwo uzagira imbaraga zidakama. Haleluya. Ubuhumyi bwe bwamuhuje na Yesu. Yesu yabwinjiyemo arangije agiye Silowamu, uwatumwe, wahoze ari impumyi, ahawe message. Ngo abaturanyi be n'abamubonaga kera aho arasabiriza, ngo barabazanya bati uyu si we wicara agasabiriza. Bamwe bati niwe, abandi bati siwe. Icyakora sa nawe. Ariko Mana Yesu aragahindura ubuzima bwawe kugeza igihe abantu bakwitiranya.
Alleluia! Afite imbaraga zo kubikora, afite n'ubushake. Batuye ni wa wundi wagiraga amahane, uyu ni wa mukobwa washiraga isoni, uyu ni wa wundi wari umupagani rwimbi, uyu ni wa ndi wari warishwa n'urumogi n'ibiyobyabwenge. Bamwe bati niwe, abandi bati siwe. Ese kwa siga ya karaba, ese kwa yaraye veye, ese byagenze gute? Alleluia! Aragasuka impinduka zifatika. Uyu ndi wari wishwa n'ibyaha bamwe bati niwe abandi bati siwe uyisondoza ari ndaya atega hehe mu cyumba ati atega hehe bamwe bati niwe abandi bati siwe ubihindukira ubwira ngo mwari kunyikiye Yesu atahagera none iri joro yahageze ntacyo nkibaye bizava mu butumwa nageze Siloamu haleluya uwatumwe uwoherejwe Imana yacu habwe icyubahiro haleluya abaturanye bene bamubonaga kera ahora agira gute ahora nago yasabirije rimwe yahoraga niyo yari identite ye ndumva ashaka gusuzugura ibintu bintenzeho reka dufatanye kubisuzugura ahora ntiyasabirije mande imwe ntiyasabirije icyumweru kimwe ntiyasabirije uwa mbere umwe ntiyasabirije ukwezi kumwe ntanubwo yasabirije umwaka umwe kuko yari umugabo mukuru nkuko ababyeyi be babi abaturage bamubonaga akera ahora ahora asabiriza ndahamya ko ababyeyi be bari barashyizeho akadomo bavuga ngo azapfa asabiriza ahora asabiriza Imana yaduhaye umwana wo kuturushya arinza b'umugabo asabiriza ndumvira ijoro nasuzugura ibintenzeho haleluya ahora asabiriza ngo barabazanya bati Yose wicara gasabiriza bamwe bati niwe abandi bati siwe icyakora sanawe nawe arabasubiza aterega ninge reka do Yesu cyubahiro haleluya tuzababwira ngo rega nitwe ubundi yo Yesu yadutwaje ntabwo tugira isoni z'ubuhamya dusiba kujya kuri YouTube nk'abantu bajya bajyaho nabo bataye umurongo bakarengera ariko ntabwo tugira isoni zaho yadukuye bamwe bati niwe abandi bati siwe yashobora kwitambukira cecetse ariko aravuga ati ninge uhoraga nsabiriza nahuye n'umugabo haleluya ibihojejeho ibisa nk'ibyanze kumva amasengesho ibimeze nk'urutare bijya bigira umunsi umwe bihinduka ibihojejeho yahoraga asaba ibyo wasengeye amasengesho y'uburyo bwose ukiriza ukaryama hasi kava kuburiri ugakora jene ya Danieli ugakora ya Esteri ugakora ya Yesu ugakora 7 days mu cyumba cyo hejuru tukaba tumaze imyaka tuzikorana ugasenga y'uburyo bwose bikanga bikamera nk'urutare bikamera nk'ibitumba amasengesho yahoraga asaba bikaguhoraho bikamoraho hagira igihe ngasa nk'ubiretse mvuze ngo niko bizahora bijya bigira umunsi bihura n'ushobora byose haleluya bifite umunsi ntituzi n'isaha nta nubwo nakubwira ngo ni 2023 byaba 2023 byaba mu kwa mbere byaba mu kwa 12 byaba umwaka ukurikiraho icyo nzi nuko bigira umunsi haleluya Yesu ahura n'impumyi yahoraga isabiriza ababyeyi barashyizeho akadomo abantu bose baravuze ngo azahora asabiriza byararangiye dore abaye umugabo mukuru bigira umunsi bihindukiraho uvuga ngo bigira umunsi bijya bihinduka habaho umunsi wahoraga aguranirwa wahoraga asabiriza yaguraniwe nta gisabiriza aravuga ngo uruza Yesu nimureke tumuvuge Yesu yo kagira abahungu n'abakobwa Haleluya. Mureke tumuvuge yaduhaye ibyo kuvuga. Nta gisaba ibintu byahindutse. Ngo baramubaza bati mbese wahumutse uti ku murongo wa 10. Ngo nasubiza ati wa muntu witwa Yesu yatobye akondo akansiga ku maso arambwira ati jya Siloamu wiyuhagire. Nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka. Inkuru zahindutse. Ujye uburi kibwira bene wanyu. Babene wanyu bajombana murabagira namwe. Naho bataba
babene wanyu bafite ijambo rwa tari kugiye wigiye ubu kandi nta kutagize ariko uratsindwa ubundi ukaba wabize minervare nibana yikwishyuriye ariko kwaza ari kugiye wigiye bakakubaza bareba gutya ko se nta mugabo urabona ariko si nkawe igiye wakoreye nta nakazuru baka muri Kigali cyangwa babene wanyu bameze gutyo humura hari umunsi inkuru zizahinduka haleluya hari giye batari bene wanyu ariko ari inshuti disi ya nigeze bari inshuti musengana ariko zitarahindurirwa imvugo ariko nawe igiye wasengeye hari gera inkuru zihinduka haleluya bakazana no kugira amatsiko kuko imirimo y'Imana yagaragariye muri wowe noneho niba arimo kumaza ibyo gusabiriza no gorasa barimo maze batari ko tubwire byagenze bite wahumutse ute ko tukuza usabiriza ushaje umaze kumugabo mukuru byagenze bite haleluya reka uyu mugoro tuvuga ngo hari inkuru zihinduka hari gi uzabicaza kwa guti wa Yesu najyaga njya gushaka wa Yesu namenye yarantabaye hari gi aduha inkuru zo kuvuga hari gi aduha ubutumwa bwo kubwira abandi harya twambura ibimwaro n'isoni haleluya hari gi inkuru zituriho zihinduka bakavuga ngo reka muvuge yamugiriye neza reka utanze agera arabwiriza no kuri Yesu yamugiriye neza mbere yuko agira neza mbere yuko nako bigaragara mbere yuko bihinguka inyuma nabwo yarakira Imana nabwo yari uwo kwizerwa haleluya arabicaza arababwira kuko none afite amakuru yo kuvuga baramubaza bati mbese wahumutse uti kagira inkuru byagenze bite haleluya nawe arazibabwira yo twahuye na Yesu tuba dufite stories zo kuvuga haleluya ngo arabusubiza ati wa muntu witwa Yesu yatobya kondo akansiga ku maso arambwira ati gisiro wa mu yuhagire arababwira muri detaye ntacyo asimbutse nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka Yesu nageri wawe azagukira azagusigira story to tell azagusigira inkuru zo kuvuga haleluya mureke tumuvuge yaciye iwacu asiga inkuru reka tumuhe icyubahiro haleluya adusigira inkuru zo kubwira abandi haleluya azagusigira inkuru zo kuvuga haleluya bamwe story zo kuvuga ntiziruzura ariko zaratangiye ntabwo mvuga ubwizerwa bwa Yesu kuko story yose yamaze kuzura kuko nzi ubwizerwe bwe iyo tumara umwanya twiga ijambo ry'Imana bituremamo ikintu cyo kumumenya haleluya nkamenya ubwizerwe bwe nubwo story yanjye kwizarangira ntaragerayo ariko kuko namenye ubwizerwe bwe ntangira kuyivuga nkavuga nuko izarangira haleluya nkaho nagezeyo kuko uwo mvuga ubikora nuwo kwizerwa umva nkubwira inshuti yanjye niba Imana yawe ariyo yanjye reka nkubwire kwihera mu itangiriro ikavuga ibyo mu iherezo haleluya nugira isoni rero za story zitari zuzura yahereye mu itangiriro ifite na story uko zizarangira kandi zizarangira izina ryayo rihawe icyubahiro haleluya Yesaya yarabihanuye muri Yesaya 46:10 ngo mpera mu itangiriro ni Imana yivugira mpera mu itangiriro nkavuga iherezo umva iyo Imana turayiri imbere mera mwitangiriro nkavuga iherezo mera no mu bihe byakera nkavuga ibitarakorwa nkavuga nti migambi yangi zakomera kandi ibyo nzashaka byose nzabikora haleluya umva ikintera kuvuga ubwizerwe bw'iyi Imana ihera mwitangiriro ikabizina finali haleluya abayizera rero ntidutinya kuyihamya n'igihe story zitaruzura ubwizerwe bwayo buduha kuvuga ibye n'igihe story zacu zikiri ibice abafite stories ibice haleluya haleluya nanjye hari izo mfite zikiri ibice hari umunsi zizuzura zimwe zaruzuye izindi ndazirindiriye abafite stories ibice mureka tumuhe icyubahiro haleluya watangiye umurimo mwiza muri twebwe azawusohoza uvuga itangira agasimbuka kagera mu iherezo ntago stories zacu zizarangirira hagati haleluya kandi reka mbabwira shiti z'Imana kuzivuga si ugutegereza ko zose zuzura harya abantu batangira kuvuga zikiri hagati none se ko mbizi ko ari uwo kwizerwa no muri stories ibice ndabizi ko ari uwo kwizerwa ndabizi ko bimwe bitinda kugira ngo imirimo y'Imana ibe expose ibe displayed inyanyagizwe haleluya harya Imana yemera ko isoni zagukoze zagarukiraga mu mudugudu cyangwa mu isibo none n'ubuhamya bukazagarukira mu isibo Imana ikemera bikarenga isibo bikajya mu mudugudu bikajya mu kagari bikajya muri bene wanyu babivugandi
bikajya muri bene wanyu bari Burundi bikajya muri bene wanyu bagiye muri America inkuru z'isoni zikagerayo kugira ngo nubuhamya nabwo buzongera buzenguruka aho hose ikanga kubikemura bikiri mwisibo haleluya kuko imirimo yayo igomba kwamamara hose kugira ngo aba bantu babone ibitangaza kuri uyu mugabo w'impumyi nuko bari bamaze igihe bamuzi kuko murabizi bamwe banze no guhakana izi nkuru zikomeje hepfo niba turi bugereyo Hallelujah. Bamwe baravuze ngo ntago uyu muntu yavutse ari impumyi. Ariko hari abantu bari baramubonye. Niko ushobora kubwira abantu ngo Imana yangiriye neza akavuga atereka. Ibintu by'ibikabza n'imfasha nyigisho. Ariko hari abantu babibonye urira. Hari abantu babibonye wa mwaye. Hari abantu babibonye soni zagukoze. Hari abantu babibonye ugeze hahantu uvuga uti ndumvise yakwasami kamera kaburizwamo. Hari abantu baza makuru y'ikimwaro cyawe. Bagomba kuyamenya. Kugira ngo numunsi imirimo y'Imana izamamazwa bizabe bifite abahamya haleluya story rero zo kuvuga ntago tuzivuga ruko byuzuye gusa tuzivuga bikiri nibice kuko waduhamagaye ruko kwizerwa haleluya dufite abagabo muri bibilia bagiye bavuga story zikiri ibice Yosefu nubwo yarafunze ariko yaravuze ngo Imana yange isobanura inzozi ntago yavuze ngo Imana yarantaye Potifari mugore wa mugerageza yaravuze ngo Imana iri ndebe iri kumwe nange Hallelujah. Nyamara byasaga nka Imana yamutaye. Story irangira ya Yosefu yahari hataragera ko yima akaba wa muntu yari yarabonye mu nzozi. Ariko nimo arahamye Imana nubwo story zitari zarangira nimureke tuyihamye nubwo story zikiri bice. Hallelujah. Daniel yarayihamije Babuloni kandi yanyazwe. Ariko zikona amaboko y'Imana ananirwa kubarindira mu gihugu kiwanyu ngo muhagume. Ibyo abahanuzi b'ukuri bari baravuze ko bazatwarwa ibabuloni bigasohora Daniel uwa Imana nawe akajya ibabuloni ariko akavuga ati Imana niyo kwizerwa nubwo sitora ari ibice ariko Imana yange niyo kwizerwa nzirindira ibabuloni sinzarya ibiryo byaterekereshejwe ibigirwa mana nzirindira ibabuloni nubwo sitora ari ibice haleluya amanuka mu rwobo rw'intare yanga kurekeraho gusenga nta zindi nkuru uyu munsi dufite inkuru za Daniel ariko nta zindi nkuru yari yarasomye mbere z'abantu Imana yarinze intare intare haleluya nubwo story zari ibice zitaruzura ko azasohokamo zitamuriye ariko yarakomeje hamye Imana bakobwa mureke duhamye Imana bagabo mureke duhamye Imana nubwo story zitaruzura mureke duhamye Imana hari umunsi zizuzura haleluya hari umukobwa muto wo mubami bakabiri gatano nabyitiranyije na za nkuru za wa mwami Hezekiya ngira ngo ni kabiri makumyabiri makumyabiri ho haleluya uyu mukobwa muto w'umuja bibiliya tubwira ngo yari umukobwa muto umuja wa wa mujenerali na mani yarakomeje hamye Imana nubwo story zari ibice murabyibuka ko zari ibice kuko baramunyaze birakunda aranyagwa aragenda bimbata abo mugaragwa aba esclave ariko arakomeza hamye Imana mugerageze kwimagina gatoya nimugaruke twimagine tugerageze gutekereza icyabaye amaze kuranga Imana yiwabo yaravuze ati nyamari wacu hari Imana data buja giyeyo umukozi w'Imana yamusengera ibibembe byakira iwacu dufite Imana uyu munsi kwamugeranya na Yesu Yesu ahuye na generali na mani ibibembe byakira aranga umuti kandi ari umuja muri urwo rugo story zitaruzura gerageza gutekereza hamwe nanjye igihe generali yatashye mu rugo ese uwo mwana yarakomeje mu muja ntago yakomeje kuba umuja bizo nibyo nongereho nawo byanditse wewe wakomeza kugira umuja umuntu wakurangiye umuti wo gukira ibembe uri generali Haleluya birashoboka ko umukobwa mutoye bamuhaye imyanya yo hejuru bakavuga ati uyu mwana nazongere kujya mu mirimo yo mu gikari najyaza tubwira amakuru y'Imana yiwabo najyaza twigisha uko bayisenga najyaza twigisha uko bayikorera kandi murabizi ko namana yavuye ku mugaragu w'Imana yahize umuhigo aravuga ngo y'Imana yanyu niyo nzasenga nubwo databuza azajya mu nzu z'ibigirwa mana bye ariko ndatwara igitaka cyo mu gihugu gifite Imana nzima njyewe nzajya mudamira kaboko ariko mu mutima wanjye nzakorera y'Imana reka tumuhe icyubahiro haleluya haleluya bakobwa batoya ntago story z'Imana tuzivuga ariko zageze ku iherezo gusa kuko Imana yaduhamagaye niyo kwizerwa haleluya
bashadraka baravuze ngo nituza amakuru yo kuva mwitanura ntituzi niba hari abantu bigeze barivamo ariko imana yacu niyo kwizerwa bayihamije story zitararangira tekereza none bamaze gusohoka mwitanura ngira ngo Nebukadinezari ababwira ati nimumbwire none se wawundi wa kane ko atavuyemo mutubwire byari bimeze gute ese koko n'umwana w'imana nkuko namubonye mutubwire none se umuntu ahagarara mu muriro ntashye reka tumuhamye dufite story zuzuye dufite izibice mureke tumuhamye waduhamagaye ni wakwizerwa icyama n'umukuri w'amaso icyama ntagira ahandi werekera haleluya icyama ntagira ahandi ureba nifuza ko dusenga haleluya kanguka kanguka tugendane ntago dutangira kuvuga ubwizerwe bwe ariko stories zuzuye watangiye umurimo mwiza muri twebwe no wakwizerwa uyu mugabo w'impumyi amaze guhumuka bamubajije uko byagenze bibashobeye bamushyiriye abafarisayo reka imbi bivuge muhagurutse muhaguruke muhaguruke turahita dusenga zarabashobeye bamushyiriye abafarisayo abafarisayo baramubaza babaza n'ababyeyi be ababyeyi be kuko batinyaga ko babirukana mu isinagogi batinya kuvuga ko ari Yesu wamuhumuye kuko umuntu wese uhamyaga Yesu ngo bahitaga bamwirukana mu isinagogi barabitinya baravuga ngo ni umugabo mukuru ni mu mwibarizi umva babwira inshuti z'Imana twaje guhura na Yesu uyu mugoroba ntabwo twaje kurara hano hantu byo kwiyamiza bimwe mu bintu biryoha habamo kuryama habamo kuruhuka ntabwo twaje kurara imbere y'umuntu twaje guhura n'umwami w'abantu umwami utari idini kuko idini ni ryo ryahakanaga Yesu idini rizakuhakanira rizakubwira ko ibitangaza bitakibaho akamenyero kazakubwira ati ibyo bintu wadukana byo gukabya bireke kuko nabo batinyaga gusohora mu idini uyu munsi dufite ubuhamya bw'abantu bake bake twifuza ko baba benshi bagiye bava mu biyobyabwenge bagiye bava mu buraya bagiye bava mu busambanyi twifuza ko baba benshi amadini yabo ntabyemere ariko ababyeyi bakaba babizi neza ko umwana wabo yarishwe n'urumogi ko umwana yari yahindutse ko yarishwe n'inzoga bakabona umwana abaye muzima bakaba babizi neza ko ari Yesu wamukijije ariko amadini barimo akaba atabemera ko bihamya ku mugaragaro umugabo twaje kurara imbere akora ibitangaza ntuzemere ko idini rigukamyamo kwizera ibitangaza ntuzemere akamenyero kabananiriwe mu idini ntuzemere akamenyero kabahatinze bazimye imana yacu ni imana y'ibitangaza ni imana ishobora byose ni imana izura ni imana ikura mu rupfu nkuko rivayoza tubibara mu gusenga uhagaze imbere y'igituro cya Lazaro agahamagara umupfu niwe turi kumwe nawe uyu mugoroba ni imana ishobora byose ntuzemere ko imihango y'idini kuzimya ntuzemere ko akamenyero k'iwanyu kakubwira ko imana idashobora byose ntuzemere nuhura nanjye narazimye nubwo nizeye ko ntazazima nkakubwira ngo bigende muhoro ntuzabyemere imana tuvuga ishobora byose ni imana ihindura ibyananiranye ni imana y'ibitangaza ni imana ica ingoyi z'ibyaha ni imana icagagura uburetwa bw'ibyaha icagagura imigozi y'ubusambanyi icagagura uburetwa bw'inzoga icagagura ibibi byose umwana satani yatwicajeho ni imana ishobora byose
ntiwemere ikinyoma kikubwira ngo umaze imyaka uhumye uraririmba ariko ntuzi Yesu urabwiriza ariko ntimurihurira dore uraterana si inshuro ya mbere uterana dore wubahirije amasabato n'ibyumweru Yesu ni muzima urupfu ntirwamuheranye uwo twambaza iri joro ni muzima ni muzima akora ibitangaza ntakangwa n'ubutinde ntakangwa n'iminyaka umutegereze mu buzima bwawe wizere impinduka wizere aho ubushobozi bwawe butakugeza ko yakugezayo wizere aho ababyeyi bawe batakugeza ko yahagutuza wizere ko yagukingurira ububiko bw'ibyo mu mwuka ukamwimenyera ku giti cyawe twaba dutakaje umwanya twaba dupfushije ijoro ubusa gutinda mu idini kujya gutuma umuntu ayoberwa Yesu bitangaza yibwira ngo niko byahoze niko bizahora tuzaririmba dutahe bazatubwiriza dutahe ariko nta mpinduka bajyaga mu isinagogi bagataha bari bafite n'ubwoba bumva ukuntu ikinyoma cya Satani barakanyirukanana na Yesu wanjye ababyeyi bari bafite ubwoba ko babirukana mu isinagogi isinagogi si ubundi Yesu batamwemera imaze iki ariko ngo bagira ubwoba ko bamwirukana abirukana mu isinagogi ko abafarisayo bari bakaze baravuga ati nimumwibarize n'umugabo mukuru arongera arabibabwira ati yasize akondo arambwira ngo ninge gukaraba muri Siloamu ndiyuhagira ndahumuka barongera baramubaza baravuga ati nise murabimbariza icyishuro ya kabiri murashaka kuba bigishwa be na baramutuka barambwira ati niwe mwigisha we twebwe turabingisha ba Mose gutinda mu idini bizagusigaza ku bya kera nyamara Yesu ahora ari mushya ni muzima bayoberwa masiya kandi bya Mose byose ari we byavugaga gutina mu idini bituma umuntu ataryoherwa n'ibihembo kubana n'Imana ariko Yesu wacu ni muzima ahora yigaragaza abamushaka bamunyotewe abatamenyera ngo batangira batya bagasoza batya bagakurikira gutya bahora bamubona byaba igitangaza umuntu yakwinjira kuri uyu munsi agasanga mu nzu y'Imana agutanga kumubona kuko wabimenyereye kuko wamenyereye ngo ndakubwira ibinongera ngo ubwire baramubwira ngo wowe wavukiye mu byaha gusa niwe utwigisha barongera amazi ngo uramuvuga ko iki ngo ni umunyabyaha niko bamwize haravuga ati ni umuhanuzi arongera aratanga aravuga ati ndatangaye kuba mutaza ahaturuka kandi ariwe wankijije ati ndatangaye kuba muvuga gutyo kandi ntibishoboka ko umunyabyaha yagira imbaraga zikiza ibyaha oh haleluya kuko Yesu yahuye n'ubuhumyi kuko yahuye n'ubuhumyi bwe kuko yahuye n'isoni ze kuko yahuye n'ikimwaro cye utarigishijwe amategeko ya Mose afite story nzima zifite ubuzima zo kubwiriza abantu bameze nk'abize teoloji abo wakwita abasikora b'uyu munsi ariko niwe ufite story nzima wari impumyi utaratinze mu byanditswe utaratinzwe mu mategeko ya Mose utaratinze muri ibyo byose ariko kuko yahuye na Yesu kisi ikibazo cyo kwiga teoloji nubwo ari nzizi twongera ubumenyi ikibazo cyo guhura na Yesu Yesu yarabyoroheje kugira ngo n'abatarize n'abadatunze namba n'abadafite icyo washingiraho ubaha amahirwe mu buzima hari igihe twitegereza abantu mu buzima tukavuga ngo uyu waragereranyije uyu we hari ukuntu urebye witegereje ari ukuntu byacamo ariko nawe adafite icyo umuntu yaheraho Yesu yarabyoroheje kugira ngo natwe tugereho nawe adafite icyo washingiraho nawe adafite shinge na rugero nawe adafite itangiriro nawe ubuzima butahaye amahirwe Yesu yarabyoroheje Yesu twaguhe iki umugabo umaze imyaka atarigeze abona umugabo wari uzi gusabiriza gusa ariko araguhishurirwa ngo Yesu amenye ko bamwirukanye mu nsengero bibiliya ijambo ry'Imana ni kwivuga ngo amenye ko bamwirukanye mu nsengero insengero zubahiriza amategeko yose ariko zibuze ubuzima insengero zirirwa zibuze Yesu ukiza zibuze Yesu umuzima Yesu ukiza ibyaha Yesu utanga umudendezo Yesu utanga amahoro y'ukuri Yesu usuka ubuzima Yesu utanga imbaraga hejuru y'icyaha
ngo Yesu amenye ko bamwirukanye mu nsengero, amenye ko bamwirukanye mu isinagogi ajya kumushaka. Aramubwira ngo wizeye umwana w'Imana, mutima w'impumyi warukingutse, ngo yabisha abanyabwenge abishura bameze nk'abana batoya, babandi twebwe tuza tudafite icyo twishingikirijeho, ashima kubiduhishurira, babandi baza ntacyo bazi, ashima kubiduhishurira. Ngo aramubwira ati ninde mwami nkamwizeye, aramubwira ati n'uyu nguyu murimo muvugana. Arapfukama aramuramya, twaje ntacyo twishingikirijeho Yesu, twaje twambaye ubusa, ntitwishingikirije ku masengesho twakoze uyu mwaka, ntitwishingikirije yuko twanarangirije no mu nzu yawe, turabizi ko byose ari ubuntu, ntitwishingikirije ku myaka tumaze dukijijwe, ntitwishingikirije ku kintu na kimwe, twaje ngo wongere uduhere ubuntu, ubuntu watugeneye muri uyu mwaka wa 2023, ubuntu urimo usuka kuba gutegereje muri iri joro, muri uyu munsi wa mbere w'uyu mwaka, twaje kwakira ubuntu, ubuntu, ubuntu urimo unyanyagiza mu isi, ubuntu urimo usuka kuba gutegeye amaboko, ubuntu urimo usuka kuba kuzamura imitima, twaje kwakira ubuntu, ubuntu, ubuntu bushoboza abanyantege nkeya, ubuntu bushoboza abatibashije ngo n'abananiwe ubongeramo imbaraga, n'abatibashije ujye ubaheka, kuzaduheka kugeza imvi zacu zibaye uruyenzi, ubuntu, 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 ujye kimwe Yesu wishimiye mu mwuka wera, ngo ndagushima Data muri nyuma y'ijoro n'isi, ngo kuko wabihisha abanyabwenge ukabihishurira abana batoya, ibyo wahisha abanyabwenge kuko abanyabwenge baje bashingiye ku bwenge batagukeneye, abanyabwenge baza bashingiye ko bazi ibyanditswe byinshi, abanyabwenge bajya baza bashingiye ko ibya Mose byose babifashe mu mutwe, twaje nk'abana batoya muri iri joro, twaje gusogongera kuri ubwo buntu, ubuntu bwaduhetse imyaka yatambutse, twaje kwakira bwa buntu buba renouvelle buri gitondo, nasanze ugira n'ubuntu buba renouvelle buri mwaka, twaje kwakira ubuntu bwa 2023, hari ubuntu wageneye itorero muri uyu mwaka wa 2023, hari ubuntu wageneye abakobwa bakwizera, abakobwa bari hano barabwakiriye, hari umuntu wageneye abahungu bakwizera, abahungu bari hano baje kubwakira, hari umuntu wageneye abagore bakwizera, abagore turi hano twaje kubwakira, hari umuntu wageneye abagabo bagutegereje, abagabo bari hano baje kubwakira, hari umuntu wageneye abagukorera twaje kubwakira, hari umuntu wageneye abagutegereza twaje kubwakira, hari umuntu wageneye abari barangije umwaka bashobewe twaje kubwakira, hari umuntu mwami, hari umuntu wageneye abarangije umwaka bafite stories zikiri ibice zitaruzura, tuje kwakira ubwo buntu, ubwo buntu bujya butwara abantu kugeza igihe stories zizuzura ukazishyiraho akadomo, zikuzura mu icyubahiro cyawe, imirimo yawe ikaba display, iko ikaratwa, ikaba expose, ikamurikwa, ikamurikwa mu buzima bwacu, twaje kwakira ubwo buntu, ubwo buntu, ubwo buntu busorera umuntu bukageza mu byo wamuhamagariye byose, ubuntu busorera umuntu bukamugeza mu byo wamuhamagariye, ubuntu busorera umuntu avuka mu muryango utazwi atagira se umufata ukuboko, atagiranye n'umubwira ngo abakobwa bitwara batya, ayiwe ubuntu, ubuntu bujya busorera umuntu atagira kirengera, ubuntu bujya busorera umuntu atagira kivugira, ubuntu bujya busorera umuntu atagira uwamusorera n'uwamuha itangiriro ry'ubuzima, ubuntu we, ubuntu,
ubuntu bujya bugira umuntu inama akamera nk'umuntu warerewe ahantu heza ataragize kirera ubuntu we ubuntu ubuntu bujya budukingurira ijuru tukabwirwa ubwiru abakijijwe dukererewe tukabwirwa ubwiru bwawe ubuntu ubuntu we ubuntu ujya usukira abantu abahamagawe badakwiriye abahamagawe bataboneye ubuntu we ubuntu ujya usukira abatinze mu byaha ubuntu we ubuntu ujya usukira n'abavukiye mu rusengero bakavukira bakurikira gusa ubuntu bwo kuguhishurirwa ubuntu ubuntu mwami turaje mwami uko wagennye kubuvomerera uko wagennye kubusuka butuntumuka busuntumuka nk'imigezi imigezi idudubiza imigezi itemba uko wagennye kubudusukaho tuje kubwakira mwami waba ubuntu bujya bufungura imiryango yakinzwe igihe kirekire ubuntu bujya buhamagara umugisha ukava iburasirazuba bw'isi ubuntu bujya buhamagara umugisha ukava iburengerazuba bw'isi ubuntu bujya buvuguruza umuvumo wasaga nk'uremereye ayiwe ubuntu we ubuntu bw'amatana n'umuntu agahinduka ubwoko butavumika ubwo buntu turabwakiriye ubuntu buvuguruza umuvumo wose ubuntu buvumura ubuntu buvanaho ibirura bugasuka ibiryohereye ubuntu ubuntu bukuraho ibyica bugasuka ubuzima ubuntu buvuguruza itegeko ribi ubuntu buvuguruza itegeko ribi itegeko ryo gukenyuka itegeko ryo kudatunga itegeko ryo kutabyara itegeko ryo kudatunganirwa itegeko ayiwe ubuntu buvuguruza itegeko ribi ryashyizwe ku buzima bwacu imyaka myinshi urakoze kubw'ubwo buntu mwami ubuntu butuma hari amatongo aba ari imyirare hongera hakagira ubuzima ubuntu bushibura umuryango wari uhindutse incike ubuntu bubeshaho ubuntu bubesho ubuntu we ubuntu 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 butumbagiza umuntu bukamusimbutsa ibirometero ubuntu butera gukubirwa inshuro nyinshi urakoze Yesu twakutura iki umuntu yaguha iki umuntu yakwitura iki umuntu yagukorera ate ubuntu buduhesha ibyiza tutari beza ubuntu butuma isi twibazaho ubuntu butuma bene wacu batuyoberwa ubuntu butuma tuguranirwa abashabirize igihe kirekire bagasabiriza we imiryango ikabarambirwa ubuntu bukingura umuryango w'imikorere ubuntu butuma umuntu nawe ahinduka umumaro ubuntu butuma umuntu ahinduka uwo kwifuzwa ubuntu butuma umuntu ahinduka uwo gukenerwa ubuntu butuma umuntu agira umumaro mu gihe cye ubuntu ubuntu busubiza umugabo ijambo mu muryango we ubuntu busubiza icyubahiro umugore mu muryango ubuntu busubiza abatoye ibyiringiro by'ejo hazaza ubuntu butanga icyerekezo kibikurikiraho ubuntu butanga icyerekezo ubuntu buyobora umuntu ashinga ikirenge ubuntu buyobora umuntu inzira akwiriye kunyuramo ubuntu buyobora umuntu bukamubwira ibyo yakora ayiwe naho yakorera n'ibyo yacuruza ubuntu buyobora umuntu aho yategekewe umugisha we ubuntu ubuntu we ubuntu budashingira ku mivukire ubuntu budashingira ku myaka kuko mu myaka hasanga twarakererewe ubuntu ubuntu butumaramo imirimo ya kamere
ubuntu butwambika imbuto z'umwuka tukaryohera yee byasaga nk'amahwa bituriho bigakurwaho tugahinduka abantu baryoshye ubuntu butugira du ubuntu butwadusesa ubuntu ubuntu buduhindura abagwaneza ubuntu buduhindura abanyarukundo ubuntu buduhindura abanyempuhwe ubuntu buduha guca bugufi ubuntu butwuzuza gusa nawe Kristo ubuntu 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 simbukisha umuntu aho yagaheze buntu bukuru umuntu mu cyobo yagombye guheramo ubuntu urakoze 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 kuri kumwe natwe urakoze kutazigera dusiga urakoze ko ibyo uvuga uzabisohoza urakoze ko amaso yacu azabibona tukibasha kuryoherwa nabyo uri inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo risohoze turirimbe ngo ukwiyamashime Yesu imirimo ya wirantangaje ukwiriye ukwiyamashi
Nifuza gusengana n'aba bantu bifuza itangiriro rishya mu rugendo rwabo n'Imana. Duhumirije ku maso yacu twese ubuntu bw'Imana buri kumwe natwe. Imana izakugirira neza. Neza y'Imana izagaragara ku buzima bwawe. Bigaragara. Nifuza gusengana nawe. Ushaka itangiriro rishya mu rugendo ugendanamo n'Imana. Umwaka wahise cyangwa imyaka yahise urabizi ku rugendo rwawe hari ahatari hanejeje. Ndagira ngo duhumirije ku maso ukeneye ko dusengana ibyo sengesho uzamura amaboko yawe. Ngusabe gusubiramo aya magambo uri ububono bw'Imana buri hano nubwo bahora ariko hari igihe bwisuka na none tukabwumva. Ugiye gusubiramo amagambo uvuge ngo Mwami Yesu nguhaye ubuzima bwanjye. Ubuntu bwawe bunshoboze gukora ibyo ushima. Ngusabye imbabazi aho nakubashye muri imyaka itambutse. Ndasaba ubuntu bwawe kuri uyu munsi wa mbere w'uyu mwaka wa 2023. Ndasaba ubuntu bwawe bw'ubushobozi. Ndasaba ubuntu bwawe bw'ubushobozi kukuba. Ubuntu bwawe bumpa imbaraga zo kuva mu byaha. Ubuntu bwawe bumpa imbaraga zo gusenga. Ubuntu bwawe bumpa ko guhishurirwa kurutaho. Ibyiringiro byanjye byose mbishyize muri wowe. Nyizeye kuzashoboza. Ubuntu bwawe buntandukanye n'ibitagira umumaro. Buntandukanye n'abatagira umumaro. Bumpuze n'iby'umumaro. Bumpuze n'abantu b'umumaro. Urakoze kumpaye ubuntu. Urakoze ko nzabishobora. Icyubahiro cyose nikikugarukire. Amen.